Simbika, iyi nzoga yawe ko numva izamara abantu? Ariko se mwibyo nkura ku bugambo, ubwo yakuryohera nakubonye. Umva, nanyweye nyinshi, ariko iyi nzoga yawe, reka nkubwire, izahitana abantu. Umva nawe, ni akazi kabo, nicyo nshaka ni amafaranga, nta kindi. Eee, ngo icyo ushaka ni amafaranga, abantu barimo bahasiga ubuzima. Cyane. Umva nkubwire, uririwe nturaye. Ibi bintu uri kwenga ni impamo y'Imana, bizamara abantu, kandi nibaramuka bagufashe, umva, ntuzabakire. Iririre sha, inde se umfata? Ababishinzwe nibo nzaheraho mbakubita umubonye, urumva? Kandi nzabaha inziza, mbice mu mutwe, urumva? Mbatere n'akantu nkore mu mudendezo. Ahaha, umva Simbika, ni ukuri ubitekerezeho neza, kuko iyi nzoga ikizazana inaha uzacyakiriza yombi. Ahubwo se nawe? Ndakumva. Kuvuga no gutaruka. Ahubwo niba ushaka ko dukorana, washyira imigabane muri uyu mushinga, maze tugatuburira abantu ku mpande zikiyongera. Imigabane yo gutubura? Urajyamo dufatanye se cyangwa? Se ko nta n'ikigoye kirimo, wabikoze ku mugaragaro, ukangira shefu wa hoteli, nkanajya mbigukurikiranira, ko n'ubusanzwe mbyihambiramo nihaye inshingano ntafite? Bitwaye iki se? Nyamara bari abakozi nabashyira ku murongo kandi akazi kakagenda neza da. Icyo nicyo mbashaka rwose. Menya ubwenge, witware neza, nkuzamure mu ntera, ujye wicara usangire na boss, ukontorora akazi kose. Sinitwara neza koko? Oya, si ibyo mvuga yewe. Ushatse kuvuga iki se, boss? Kamubwira ikintu, ariko ni ibanga. Ndakumva, boss wanjye. Buriya Nowera na Shamimu bari abakozi beza, bazize ikintu kimwe cyo kutamenya ko ndi boss wabo, ngo bamenye uko bagomba kunyitwaraho. None se boss, ubwo? Umva nyine icyo nshaka kukubwira. Ndakumva. Ye Simbika, iyi nzoga yawe ko numva izamara abantu? Ariko se mwibyo nkura ku bugambo, ubwo yakuryohera nakubonye. Umva, nanyweye nyinshi, ariko iyi nzoga yawe, reka nkubwire, izahitana abantu. Umva nawe, ni akazi kabo, nicyo nshaka ni amafaranga, nta kindi. Eee, ngo icyo ushaka ni amafaranga, abantu barimo bahasiga ubuzima. Cyane. Umva nkubwire, uririwe nturaye. Ibi bintu uri kwenga ni impamo y'Imana, bizamara abantu, kandi nibaramuka bagufashe, umva, ntuzabakire. Iririre sha, inde se umfata? Ababishinzwe nibo nzaheraho mbakubita umubonye, urumva? Kandi nzabaha inziza, mbice mu mutwe, urumva? Mbatere n'akantu nkore mu mudendezo. Ahaha, umva Simbika, ni ukuri ubitekerezeho neza, kuko iyi nzoga ikizazana inaha uzacyakiriza yombi. Ahubwo se nawe? Ndakumva. Kuvuga no gutaruka. Ahubwo niba ushaka ko dukorana, washyira imigabane muri uyu mushinga, maze tugatuburira abantu ku mpande zikiyongera. Imigabane yo gutubura? Urajyamo dufatanye se cyangwa? Ubu tugiye kubyungukiramo muri iyi minsi. Dutese? Ubwo boss yamwirukanye, ubu ngiye kumwegereza mwicaye mu mutwe, ku buryo nshinga gucunga stock no kurangura, ubundi rero ngo business igishoro ndagica intege akumirwa. Ariko mufite no gushakira indonke mu buhemu koko. Kaga nawe rero, iyo nkurebye nibwiraga ko uri umuntu mukuru utekereza kuri ejo hawe heza hazaza, ariko nanone nsanga ugifite igikoma mu mutwe rwose, uracyakina cyane. Ubu se iyo urebye neza ntubona ko tugiye gukira we? Dute? Ahubwo mfasha dushaka umuntu uzajya turanguza ibintu kuri make. Nabonye boss asigaye agira abakiriya benshi kandi bakize. Tujye turangura ibintu bidahenze, twibonemo natwe. Ahubwo ubwo nibwo nakumva ko utekereje neza. Rega ntawe udakamiza aragiye. Aya mahirwe mu gihe gito tuyabonye tuyabyaze umusaruro ye. Ahubwo Shami, siko nyibukije ikintu. Iki? Hari umusore w'inshuti yanjye witwa Gabiro, afite imodoka acururizamo ibintu by'imigati na za jus, kandi abicuruza kuri poromosiyo. Wamushaka akajya aturanguza. Reka da, ahubwo tumuneke tumenye aho arangura, ubundi natwe tuzigireyo. Tumurangurire nka kangahe, mu minsi mike tuzaba tumukuye amakuru, ubundi tujya kwirangurira aho abikura. Sha, nabyo si bibi. Ariko nawe ikibazo namubonyeho ni kimwe. Iki kibazo ziganje. Ko hari ubwo nabonye afite ibintu byarangije garantie. Kagabo rwose, ibyo se bitwaye iki? Ikibazo. Ibyo ni byo sawa, ahubwo nitumenye aho abikura tuzaba tujyayo, kuko twe tuzaba dufite isoko rya make. Bazajya batugabanyiriza cyane, kandi n'abakiriya bacu ntibazabona ko ibyo bintu tubahaye byarangije igihe. Chérie, icyo ni igiki nkubise? Kaga, tugonze umuntu. Rwose ngewe iyi nzoga yawe rwose wowe ntiwongere rwose kuyisukaho, Simbika. Wowe ubwo utangiye kugeramo umutwe. Ko numva uri buze kutubirandurara, njye ubusanzwe simenyereye ibintu by'ibisukano rwose. Bagusukiremo bakongera. Erega iyi ni imibonyo, kandi si kera ndatangira kuyifunga mu macupa. Do si ngiki kirango cyayo se nzajya nomekaho? Ii. Ariko Simbika, uzi ko bya bintu byawe bitoroshye. None se amacupa uzayakura he? Ubu nakoze amasite, hari abana bari kwirirwa batoragura amacupa yavuyemo amazi, abandi bakayasaba bagenzi babo. Amacupa batoragura? Bakajya za Nkogoto kuyashakisha. Nzashaka abadamu bajya birirwa bayoza, urumva? Niyo nzajya mfungamo iyi nzoga yanjye, hanyuma nkwiteho kino kirango wabibonye ariko. Uranyumvira koko? Umushinga urateguye. Uranyumvira koko, Simbika? Iyi nzoga basomyeho nibo bazi ibanga ry'uko nenga sha. Ngewe iyi nzoga yawe yananiye, banyihera imwe nywa ipfundikiye. Ibi bicupuri byawe sinabyishoborera. Ariko ntawe ubenyurananiye. Nakubita ikofi ibeshye se, nakubita ikofi. Ibeshye ushaka. Nakubita ikofi. Nakumanyura. Ibeshye se nanjye. Umva sha, ni mu bakire cyangwa se mu basore bagende, ubundi ntibishyuye, ni mu basore bagende. Barese bo bapfuye iki? Voilà, si ngaha mbere itangiye kubageramo. Ubu rero ntawe umenya, buriya uriya wayisomyeho igiye kumara ubwoba, ihita imwibutsa abantu bose bamurimo amadeni. Araca kuri buri muntu wese, kuri buri nzu, yishyuza bamwishyura. Buriya bamwitega agiye kuba birandura da. Umva nkubwire rwose Simbika, umva nkubwire. Iyi ni inzoga. Iyi nzoga yawe iraza kurikora. Itari kurasa. Uzi inzoga unywa waje n'amaguru, ugataha uri mu bicu umeze nk'umuntu utwaye indege? Iyi ni inzoga. Aha, umva nkubwire, abanyabuziranenge nibamenya ibi bintu, icyo nkubwiye cyo uzabizira. Ariko iki nakigena gihereye ngoronzora ngoronzora. Yemwe abaha, yemwe abaha, bimora. Konindera. Yemwe, yemwe, yemwe abaha. Komeza, ntihakinze, turiyoye. Ese ibyo ni ibiki urimo urahonda mu nzu, Simbika? Ntawume. Ndashaka gukora ubwirikira sha. Reka ye, hari ibyo ugiye kujya ukoresha se, amazi y'umureko? Amazi yabaye ikibazo, ndashaka kuyungurura make make nkanyabika. Erega hano turanayanywa twebwe. Ngo? Hii. Untwese munywa amazi y'umureko, habuze iki? Cyane rwose. Ubwo uzi ukuntu amazi yarekewe mu kibindi nk'iki anavuye ku mategura, uzi umwanda aba afite? Abaye ikese, reka twe turinywera, twaranayamenyereye rwose. Hii. Hanyuma se reka wenda iby'amazi tube tugihore, wenda turaza kubivuga nyuma. Mbwira. Ikibazo cyawe cyo muri koperative ukigezeye? Ntabimenya rwose. Uravuga se biriya bandeze ngo narabambuye? None se hari ikindi kibazo nzi ugira muri koperative? Yayaga, ntawumenya, hoshi hoshi nibagenda. Njye buriya nabivuyemo ibya koperative, sinshaka no kongera kubyumva. Ubivamo? Umva nkubwire, wabivamo wagira njye, reka nkubwire rwose, si byiza kwitandukanya n'abandi. Kandi burya reka gukorana na bagenzi bawe ntako bisa, biranafasha. Bariya baswa buri batwishongora mu gishoro cyacu. Ahubwo mva, ntawumenya, ubu njye mfite undi mushinga. Umushinga? Kagira inkuru! Uwo mushinga wese ni bwoko ki? Ndashaka gufungura uruganda, ntawume. Uruganda? Ii, nkajya niyengera inzoga nziza. Munyitege, ndaje mbakirane bidatinze, ni impamo y'Imana. Ah, Sembikanga washinze uruganda. Cyane. Umva nkubwire rero, niba ushaka gushinga uruganda, Ndakumva. kugira ngo ibintu byawe birambe, uramenye wikuremo inzoga z'ibikwangari, kuko rwose Simbikangwa, mbikubwiye hakiri kare, ntabwo wamara kabiri bataragufunga. Ariko ntawe umenya, bamfunga iki se? Njye narabiteguye neza, nzabikora ku ibanga rikomeye, kandi nzi ko inama zayo ikabageramo. Ubundi si iyo nzoga ushaka kwenga, ubwo ibikoresho byawe birizewe, Simbika? Ko mfite ubuki nkajyana n'urutoki se, nabuzwa n'ikikwenga? Nuko ye, ndumva rega wiyemeje, wakenyeye, waniteye, ndumva wanakaniye rwose ngo urakora inzoga. Umva Naume, ubu ngiye guhera ku majerekani 2, nzajya nenga ndanguze. Do abagura agacupa kamwe kamwe, muzajya mujya kuyishaka hariya mu gasantire. Hanyuma se ubwo ngubwo uzajya uyigurisha angahe? Ahubwo se ubwo ni inzoga bwoko ki koko, Simbika? Naume, ni inzoga y'ubuki nyine, irimo umuneke n'umusemburo kabuhariwe, kandi uranze akaboko kanjye, ntawe uzajya amara abiri. Nanayiboneye n'izina. Kagira inkuru! Ubwo si iyo nzoga yawe ngo uzahita ngo ikira? Umuryohera bizi biya. Ahubwo reka nze ngweho gato, banze gusogongeze wumve uko imeze. Nzanira nesomereho da, nzanira numve iyo nzoga yawe. Akira wumve. Reka retse mbanze nkubiteho umusa numve. Irakakaye. Uretse mbanze nongera nsomeho. Wowe sogongera ucure wumve. Irimo akabita gashaka. Hey! Yewe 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 yewe, mbega inzoga! Nose simbika ko numva ikaze? Nakubwira se urumva itarenze? Uzi ko ndi kumvamo n'akantu k'ikakama, kandi nkaba numva isa n'iyamena umutwe? Itawumena. Iyo uzajya yinywa akajya kuri moto nadafata ngo akomeze, izajya imubirandura mba nkwambuye. Icupa rizajya rinywa bane, ndakurahiye. Yewe simbika, iby'iyi nzoga yawe ndumva ntasobanukiwe. Ahubwo si ikibazo cy'amatsiko, iyi nzoga yawe yujuje ubuziranenge? Twumvikane rero, twumvikane yemwe. Yego, turakumva rwose, turakumva simbika. Nk'uko mubizi rero, mu Kinyarwanda umuturanyi akurutira umuvandimwe. Rwose mwakoze cyane kuza kwifatanya natwe. Nibyo rwose simbika, aka kayoga kari kanaryoshye nk'agasigaye. Hanyuma rero bikaba baha agashinguracumu, maze tuzimarire rimwe, zishire no mu rwina, twitahire. Simbika, ugize neza rwose, ariko hari ikintu kimwe ngira ngo ngarukeho. Rwose ntimunyumve nabi, ariko hari umuco nabonye ahangaha kandi sinawishimiye. Njye ntabwo naripfana. Umva ntawume, uratangiye mu ibyo unywa, uzajye kunenga izo wasengereye. Turi mu birori, reka tunywe, ibindi byo kunenga ntawe ubigusabye. Njye nanenze ukuntu murimo kwakira abantu muri utu tujerekani rwose. Mva kandi. Simbika, ibi si umuco mwiza. Uruzi koko abantu banywesha umuheha umwe? Uyu ni umuco ushaje pe. Rero nibyo navugaga, iyo mumaze guhaga murenderanye. Iyo ureka kuzinywa se ukizanira izawe. Ariko se bavandi, ubu koko mwumva mvuze nabira? Reba nka murindwi uriya, ubu ntaba yogeje amenyo. Nakoreka nisheshekere da. Umva ntawume, ubu nagusohora ugasohoka iwanjye. Hahaha, ntibakababwira ukuri ngo mubabare rwose. Simbika, iwawe si ho honyine haba inzoga. Ariko rero nubwo nanjye nacecetse, hari icyo nshaka kongeraho. Wowe wuhese n'ubwishongozi bwawe. Ubu koko muretse kwenderanya, ni hehe utujerekani n'imiheha tudakoreshwa? Ahantu hose duturanye mu baturanyi siko bakoresha mu birori? Ariko tuzamenya ryari ko utujerekani tutakemewera? Mureke bihere kuri twe rwose, tube inyangamugayo, twirinde ibyadutera indwara, cyane cyane gusangira ku miheha no gukoresha utujerekani nk'utu igihe dusangira. Maze rero twumvikane. Kwanza ndavuze ngo abari gutanga inzoga muhagarike, muhagarike mwese. Korotirida, ndavuze ngo wowe n'umugabo wawe munsohokere mu rugo. Ariko se koko simbika, ibyo bintu uvuze urakomeje? Ndakomeje nyine. Ariko ntabwo twari tubuze nabi pe. Umva Korotiri, nawe ntawume, ntabyo mbingingamo. Ntimuntunze, nimumvire mu rugo. Ushaka kugumura abaturanyi wowe? Ubu se ko kera twanyweshaga umuheha w'ikiziranyenzi boshye iya purasitike, mwabaye mute koko? Oya simbika, rwose ntabwo iyi miheha ikemewe rwose. Nyumvira kandi. Kandi urabibona nawe yarakoreshejwe, ntabwo wamenya aho wayitoraguye. Hariya ku kabari siyo mwese munyweshara? Wumva se? Ko yogeje ikaba imeze neza, mwagiye mureka amatiku? Simbika, ntabwo njye wansuzugura gutya rwose ngo ndipfane. Twara ibyo utwara, ndigurira, ntabwo ndusha amafaranga. Erega urimo uravugira mu rugo rwanjye, wananyweye n'inzoga zanjye. Umva ntawume, tereka hasi iryo cupa rwose, usohoke, abandi barazinywera. Shyuhu, ukagira ngo urampimye rwose. Mwigendere Kigali we. Tutazahanurira indwara da. We nimugende, nimugende. Nta birori bya simbika ngo. Kureba mu bizunga n'ivumburi bikunanagira mu Si akagara, ariko simbikwa koko akantu gato niko katumye wirakaza kugeza ubwo ufashe ibyemezo nk'ibyo. Basi ma telefone yanjye nigire mu ishyirahamwe. Ngwiki? Ntayo nguhaye. Yego. Undi wese umugore yasuzuguye umugabo ku rwego wansuzuguye. Ariko urandinganya, ntabwo nigeze ngusuzugura rwose. Ubu se nzabeho natanga ibitekerezo by'uko numva urugo rwabaho? Hanyuma se gutemagura izo nsina biragarura amatora waciye? Birakuraho se ishyi waraye unkubita? Biragura ikirahure cya telefone se? Ubwo rero uravuze si ubundi utunga ute telefone ntayo mfite? Yego mana Ariko yanjye. muri uru rugo ndaje nguhagurukire, uraza kubona uwo ndiwe. Mariya, urambona hama hamwe gusa. Tema, nakubwira iki? Nushaka rwose ubirandure. Mariya, wambabaje, kandi umenye ko ntazakubabarira ikosa wakoze. Nukuba nivugana nawe nimwe nakugiriye, ariko ntacyo. Koye. Koko utinyuka unsuzugure naragukoye, nkagukura mu rugo iwanyu, nkagukura muri nyakatsi, nkakungahaza iwanyu, none uranzara muri agatuza ngo ntushaka kunyumvisha ku rukundo nkaho nabuze abandi bagore. Ntiwumva se? Abagore nyine nabyanze, nanjye ntabwo nyobeye ko bafite kandi unabahoramo, ariko narakubwiye ngo ntabwo nzemera gusangira inyanya n'inyoni. Aho niho nkunda rero. Ntiwumva, ugeze ku ngingo nziza, kandi umbwire neza n'ufite n'amakuru. Amakuru ya hehe? Nta makuru mfite, urambabarire. Gusa icyo nzi cyo, nawe urabizi neza ko uhora mu bagore, kandi mu minsi yashize nubwo wabimishe narabimenye. Amuteza wari uko biranduye, cyakora simbika. Kandi ibyo ngibyo ngo wagiye kuri kariya kagore kirirwa kayagara hariya mu kabari, hariya kwa Deburandi, nabyo ndabizi, ngo nanjye rero nishete. Kandi wa mugore we! Erega ndakuzi, tubanye igihe, kandi umushinga wo kuntera hejuru no kumparika ntabwo ari uwa none. Simbika, njye Marianne ndakuzi rwose. Niba ushaka unshakaho impamvu, ntayo uzabona. Uzakora ibyo ukora byose ugende, ntabwo nzagutangira. Mbaze rero Mariya, ndagusabye ufunge uwo munwa, wibeshye ugire icyo uhingutse ndahita nkudoda. Oya, nibaze bumve. Ariko se Mariya, uraceceka cyangwa uceceka?